Nyarwanda bakeneye kwibohora, Abanyarwanda dukeneye kwibohora. Yaba Umunyarwanda uri muri kiriya gihugu, yaba n'Umunyarwanda uri hanze, dukeneye guhuza izo mbaraga tukibohora. Nitutabikora ibi bizakomeza, kuko bimaze imyaka irenga 26 biracyakomeza, kandi bizanakomeza igihe cyose tutazafata gahunda cyangwa se tutazafata icyemezo cyo kuvuga ngo turabyanze reka twibohore. Ubwo naho ngaho wenda naganishaga kuri ibyo warumbajije bijyanye n'akarengane ba Karasira n'abandi bose bagenda bagaragaza ko ariko nubwo yaba yenda igihe ariko aribyo igihe cyo nshaka kukigiranya uvuga nuko ibyo byose byaraba ariko
Omar Bashir ukuntu nawe bamwirukanyije n'abamukoraga bose bakaba ari muri zanciza bategereje kuburanishwa. Twabonye ukuntu abantu muri Algeria birukankanye Bouteflika, ibi twabonye n'ibyo muri Libya nubwo amahanga nayo yabyinjiyemo, ariko twabonye ukuntu umuntu wari igihanganye nawe yageze akavaho mbere y'uko avaho yararitse abantu ngo ni imbeba.